amateka yore kurwanda gashora warutuwe kandi unatuje amahoro asangiwe zari niho utunze amaso y'inka kwizihiwe utarama kwikiranya niho kwizihiwe n'udusozi mirambi n'ibibaya ubwiza bwawe bwahuruzaga abahanzi gashora mwendo irima nabyo kagarwe ruzuru rw'inkumi utovu n'akarera ababanda n'abagesera abanyiginya n'abasinga abakono n'abasinzi n'abigenzi ishyaka n'ubutwari ibakuzamo urukundo nyamara ibyo byiza ntabwo byakuze tukwitaye n'icyenda aje ivangura barahigwa abatutsi ingeri zose bakurwa mu bwabo babirishwa i Bugesera ngo bazitwe na sete n'inyamaswa urukundo n'umutwari bakwiye gashora wari igicumbi k'ineza none turi ubwabo wambuwe na jenoside yakorewe abatutsi abawe n'inshuti tuzaharanira ko uzongera ukabigenza turibuka inzirakarengane zaguye Mwendo turibuka Bagisha Augustin uhakana Jean Pierre Rwabusigiri na Karengera Francis Musare Jean de Dieu na Sintakura Evariste abajyana na katitaweho Kanamugire David na Kirumina wari mwarimu bose turabibuka reka tuzirikane n'abacu baguye gashora dusubiza turamwibuka Georgi na Shirambezi Damascene na Rukwa wari perezida w'urukiko Kadama Aloyizi Pasiteri Pipine na Ruhamiriza abo bose turabazirikana turazirikana Paulini na Kanimbiri de France bakundaga kwitaburaza ndibuka na Dominique na Nyiramatwi Makurata bose turabibuka turazirikana kandi inzirakarengane zaguye kuri Juru hari Kamiringi Francois Habimana Michel Nyamukebuka Yohani na Higiro na Katarigamba bose tuzabazirikana kwa Gasana Gakara Celestin abana ba Kayumba na Ndege ya Feri bose turabibuka turibuka baguye Musozo aribo Ruhiza Mihigo Gasana Kanezio Munyankindi Kazimiki na Sembasha bose turabibuka turazirikana Buregeya Isabeli Joseph Musirikare Bigirimana Evariste na Rwamahinza na Siyansi bose tuzabibuka ku Musozo ibuka mu mwaka wa 1990 abagutotezwa gusengerwa no kumeneshwa abasore n'inkumbi bavuna impuruza ya maburo iciwe mu ishyamba ryagakotura bibuka n'umuwinkiranya ariho na kibabuza iciwe imfura zawe tuzahora tuzibuka mwaka icyenda na kane ibiraje kwitwa umututsi bihinduka icyaha baricwa ababyeyi barereye umwami baricwa abakuru n'abato baricwa abasore n'inkumi gashora yacu genda warakubitse tuzahora twibuka abacu wambuwe na jenoside duharanira kwitazasubira imigezi yawe
temba gifuru akajyana kanyaruti kuyimirambo ibiyaga byawe byarubwe nabigutwara yashanga kidogo ruriramira intakirindi baharwa cyohana rwerujyamize benshi abo bose Rwanda barabana wawe ashobora wari igicumbi kineza none kuribuka wo wambuwe na jenoside yakorewe abatutsi abawe n'inshuti tuzaharanira ko uzongera ukabigenzi intanga niho turibuka Gatare kindayigaya Musi Pascali na Matabaro Frodo na Mugambage abose turabibuka Kasiani Kanimba Rukara Rumi na Seminega abose turabibuka abo muri mbyo twibuka Katrina Kraveri Kagemanyi Fonsoveri Keje Muzima na Gakwaya Viane Gatera na Gatabazi abo bose turabazirikana twibuka Barahira Simoni mwene butsitsi na Mundanga Elias aba bose turabibuka iririma tuzahora twibuka mwarimu umushengezi mwarimu Karekezi n'umutwe Mukandekezi na ngira abatware Victor Kafunzi Poste Munyangindi na Munyakazi aba bose turabazirikana bibuka umusore Joseph Mukasa na Kayitaba bitaga Bikwerere twibuka mwarimu Valensi twibuka abana b'umukecuru Murerwa tutimwa na mukuru we Cyimana twibuka na Semandwa Gihabose Muzehe Rudoviko Ndabahinyura Mbirigi na Nguruwe bose turabazirikana twibuka Nyiringabo Rwayihigi Kayonga Donati na Nzaramba bose turabibuka turazirikana Mugemangango umukecuru Mariya Nyirankwavu na mukecuru Gaziya abo bose n'abandi bose mwajyanye kuzana turazirika ikarira turibuka Nkundiye Kraveri Gasara Desperatiri Kagina Izayi abo bose turabibuka turazirikana Matende Marite Nyiriwe Tereza na Nkeramugaba Juvenali na Gasara Philippe na Gatete Auguste Imana na Gashamizi Rafaeli abo bose turabibuka urwego twibuka Rutijana Tarisise Nsengiyumva na Rutari Murenzi na Bisangwa Ruberanziza na Kanimba Rurangirwa Kageruka Sefigi na Mirimo abo bose tuzabahoza ku mutima aho murukiye ntwari z'u Rwanda Gashora Ntarama Nyamata na Ngenda tuzahora tuzirikana abadusize tuzababeraho mutari igihe cyose muradusabire Rurema agaba imbaraga maze tubasanga tuzaze dukeye murazi wacu ngeni mu ngenzi mwazi z'ubwoko mutihaye iyawubahaye yaraduhamanye kubaho kwacu nimwe mukiriho aho muri Ndabiro Jamba wahoze amarira natwe tuzahora tubibuka Gashora yacu nzongera ikirenga kandi ntamuteri itanga icyizere akababaro kwatewe ntikazaduherana tuzakubaka maze wongere usubirane tuzafatana urunana rugana iterambere tuba tubize icyubahiro n'agaciro mpamvu Gashora wari igicumbi kineza none kuribuka wo wambuwe na jenoside yakorewe abatutsi abawe n'inshuti tuzaharanira ko uzongera ukabigenzi Gashora wari
igicumbi kineza none turi ugaro wambuwe na jenoside yakorewe abatutsi.